icyo umuntu akunda nicyo kizamwica. Nanjye kuko urugero rwa Kiramani yego Kiramani amaze imisi ari trend yagize imyaka amaze imisi ameze neza pe ariko urebye uko yari ameze mbere n'uburyo bameze mu na timu yari afite ubyo bamwe bagiye bamucika bakajya gukora ibya yindi mishinga nuko ibyo babonaga kwa Kiramani atari byo bakize gute bari bakibona. Wari bansaba ukuntu yari trend mu myaka yashize ubona nuzisanzwe twavuga nta garasubira inyuma ariko nta garaho mu myaka ibiri ishize aho yarari mwicari muzima munari kumwe ahubwo ukavuga ate bana yakuyobye ari kuvuga ati ngiye nakinye umugabo yabinkuyemo umugore yabinkuyemo papa yabinkuyemo hari no wambwiraga ngo ikiro cy'urukundo niyo filime abantu mwenshi mwamenye ariko mutibagiwe na Silent Killer Darkness of Christmas nindi maze imisi ndi kwandika mu Burundi barahamagara abantu bashaka kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza bose barwanaga imbere agena na hari ati mani mbabare narasamaye nanywe inzoga narishe nagize gute ntago ariko bikiri ibyaha byahawe agatebe biricazwa byaha agatebe biricazwa kwa ko yego reka none tutatunyarukira kuri Darkness of Christmas ira filime ujya kuyandika ni filime yiyoboka amana ujya kuyandika uri mu yemudo ni Jess ni by'agaciro gakomeye kuduhitamo hano kuri Gonareke Plus amahoro y'Imana akomeze kubana namwe njye nitwa David ninjye mugiye kubana muri kiganiro nkanakiyobora ariko nanone ndabasuje hano hose mwamerereye mwamuri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda mwumve ko mbasuje kanabwira ko mbakunda cyane ve ku mutima nabakunda cyane ve ku mutima sinakwicarana n'uyu muntu muri kubona hano imbere kuri kamera za Gonareke Plus ni umuntu wagize ibintu byinshi agenda akora ariko akabikora ari nyuma ya kamera uyu munsi rero yemeye kuza hano kuri kamera ni umuntu wanditse amafilime menshi ariko by'umwihariko yanditse filime imwe nakunze filime yiyoboka amana abantu benshi bagiye bayireba mu bitandukanye ariko uyu munsi niba igitambuka itagitambuka araza kubidusobanura niba afite indi project zinagiye gushimbira bidusobanura ariko turagana n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye none nabatindiye reka mwakire Google murakoze nitwa Minitsa Jean Gugu ariko ngo bivuye ku mutima bitavuye ku mutima bitavuye ku mutima bivuye ku munwa gusa ku mutima sabeke nyine ku mutima burari ibintu bibiri nenge watangiye ngiye kukubaza ariko ugiye kumbaza ariko nta kibazo hari ibintu bibiri yego bitarya ruswa icyambere ni Imana n'umutima wawe buriya n'Imana yirya kuko umuntu umwe 12 bamwe yasuhuje arabahobera abandi abawutubizu abandi akagenda bahereza ikiganza nose ko yabwiye uwo ni Yesu uwo ni Yesu uri kuvuga nyine ngubwiye ibintu bibi bitajya ruswa ni Imana n'umutima uzi impamvu Imana icyo wakora cyose ibikureba nubwo itahita iguhana ariko ibizi icyo wakoze umutima wawe nawe nubwo wazi ukambeshye turankunda umutima wawe ubuze ukuri nubwo bimubwiye ariko nawe uzi ukuri uzi kutamukunda ngiye nkunda abantu kubera amaranga mutima y'icyo bari bumare n'icyo bari bumpe ibindi si umuntu si ndashaka kugukunda ngo bivuye ku mutima bivuye ku mutima nyine mba mbabwiye ko bakunda cyane harazi iki ngiye umutima wanjye mba mbafite nyine umutima wanjye ndabafite kagiye tekereza ko mu biganiro byose nakoze ariho marira ako kantu nyine mbabwiye ngo ku mutima mba mbafite ku mutima kandi ibyo ni ukuri rata bajye bababwira kwa ko ngo mwumve barabakunda arabazi se bagize ngo abantu mwakoze subscribe mwese ntabwo tuba tubazi kereka yagiye muri comment tugatanga comment ngo nitwa runaka ndi muri iki gihugu mperereye naho utabeshye ntabwo baba bakuze nta nubwo ugaragara wakora subscribe utayikora nibikora kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru akugerereho kugiye no kuvuga ngo uyu nguyu azabamyangara bakunda ntabwo abazi nimunahura mu nzira ntago azamya ko wakoze subscribe kuri Gonareke Plus yego oya mabizi biba ukizamuka wundi nuko wenda utabyumva neza ariko buryo umuntu wakoze subscribe bari ingenzi cyane mba namukunda buriya by'umwihariko umuntu wiyemeje kugukurikira nuko abagukunda kereka nimuhora akakusuza akakuya ati ebana ndakuzi njya ngukurikira ariko ntago wowe umuzi nayoraga impamvu basabye mbere bakoraga introduction kumva ngo yes ngo reka mbasuze kandi mbifuriza amahoro y'Imana uri mu majyepfo amajyaruguru burasirazuba n'iburengerazuba ngo by'umwihariko bari mu mugirwa hagati wa Kigali namwe mudukurikiye muri Amerika nuko aba diaspora bajya bohereza akantu kabyimbye nyine iyo udatonye mako kantu kaba diaspora ubwo nyine iyo biyumvishe n'aba diaspora badusuje nawe gahita utanga comment n'ugahita wohereza kuri word limit none ushaka ngo tubareke n'uburenganzira bwanyu mujye mutangira mu masuze kuko biri muri condition y'ibigize ikiganiro ntabwo watangira utansuje udasuje n'abantu bagukurikira hanyuma umeze ute ariko mpageze ngiye ndihutisha umeze ute hanyuma wowe
ndaho mu buzima busanzwe natangiye ukwezi kwa ngiye gutangira ukwezi kwa 4 mata twibukamo abacu baje jenoside muri 1994 ariko ni n'ukwezi ngisora filime nari maze amezi 2 nsoramo filime igihe nayitangiraga waravuze ati mbese yagiye hehe ikiro cy'urukundo niyo filime abantu mwenshi mwamenye ariko mutibagiwe na Silent Killer Darkness of Christmas nindi maze imisi ndi kwandika mu Burundi ariko by'umwariko nababwira ngo ntago nabivuyemo twamaze gushutinga ibisigaye mu bitegereze turacyafite projet ya film itararangira ikiro cy'urukundo season ya 4 izaza ariyo finali njya gusabiriza ku muhanda cyangwa ngiye gusyaga kuko amafaranga yo ntayo nukwihambira nkayakura mu kiyede nkayazana muri filime asiba ibintu bya filime akaba numva ko ibintu bya filime bigira amafaranga bigize amafaranga hari abari bamaze kugera ku rwego rusumbye urwo tugeze oya reba nyerekane we nkawe wagiye wandika filime nyinshi wanditse ikiro cy'urukundo abantu baragikunze none nanjye nagikurikiraga nakuzi reka ngumbe ko namufana wawe nkakireba ntacyo amaye iyo ugira icyo ndeba mukundeba ukagira icyuma ntabwo filime tuba dutaka ubukene niba banze twandika harantu za loka gasobanura ukajya kugura filime nari muri association y'amafaranga abona mu gihe umukina filime hano Nyarwanda ari gucungira ahantu hamwe gusa ni YouTube niramuka ugiranije props zibazi kuri set hari biba byakoreshejwe utagize abandi bantu baguhuhira ngo baguhereze amafaranga ntabwo wakomeza gukina filime udafite indi source y'amafaranga nanjye kugura urugero rwa Kiramani yego Kiramani amazi imisa ari trend yagize imyaka ameze neza pe ariko urebye uko yari ameze mbere n'uburyo bameze mu na timu yari afite ubyo bamwe bagiye bamucika bakajya gukora ibyabo yindi mishinga nuko ibyo babonaga kwa Kiramani atari byo bari bakize gute bari bakibona wari bansa ukuntu yari trend mu myaka yashize ubona nuzisanzwe twavuga nta garasubira inyuma ariko nta garaho mu myaka 2 ishize aho yarari wareba abanyambo impamvu bagenda bahinduranya ama content bari gukora kuri YouTube rimwe na rimwe ugasanga ntago bikini na filme kuko nka Kiramani ntago navuga kina filme ni comedy ni jari comedy ni kubyo kaza na hano yakinaho live ariko filme irategurwa ukavana prop sinza mfite igitekerezo iki niki kubyo kushobora kuyireba umuntu umwe yaburamo ukavuza akomeza kugira gute kuyireba igitekerezo kidapfuye iyi kitekerezo kitapfuye wa muntu agapfa umuntu akomeza kurira akavati nzarebe ukuntu bizarangira runaka atari nyuma ngano ukuntu mwica umuntu nkari muri filime ngo mukamwica agapfa mwica ari muzima munari kumwe ahubwo ukavate bana yakuyobye ari kuvati ngiye nakinye umugabo yabinkuyemo umugore yabinkuyemo papa yabinkuyemo hari no wambwiraga ngo gungo rero ntago nzagaruka kuri set yawe ngo mufiance wanjye yamwe ngo ntikuzongera kubikina fiance kandi ubwo tugeze nko kuri episode ya 7 kandi ntituramukuramo muri shoot dufite ugasanga nabyo biri mu bintu bibangamira sinema nyarwanda kuba wavangura aba consistent nkanjye amafaranga nashoye muri sinema nayakuraga handi hano niyo nigeze kumurikira hano muri Pastoral Centre Pastoral Notre Dame de Fatima n'ubu ntiturayishira hanze n'ubu ntiturayishira hanze iracyabitse twashimwe amafaranga menshi cyane icyo gihe twe twabanye na RBC twumva yuko bazadufinansa mu buryo bw'amafaranga bigeze baratwemera ngo tuzajya kuri tele yari filime yo kwigisha urubyiruko by'abakwiye kwitwararikamo mu cyorezo cya sida no kurwanya malaria kuko ubu ngubu urabona hari igihe kurwanya malaria byigeze bigerwaho cyane abantu ngo murare mu nzitiramibu murare he ariko n'uwo mana yakwica ushobora kudatangazwa ko ari malaria kandi ayo yaguhitanye nta malaria yagiye n'ubundi turacyafite ibizenga ntitukira mu nzitiramibu ntitukigira gute wavuze ngo malaria yagiye we ngiye numva ko umuntu warwaye malaria ahubwo biba byakaze byanacitse cyane ariko ni nabyo ubwo rero iyo ngiyo urumva turacyabitse mu kabati kwa tukibifite n'abantu benshi bafite ama projanoza ugasanga suko mu Rwanda hatarimo abanditsi beza suko hatarimo abakinyi beza ahubwo nuko dudafite source yo kubashoramo kugira ngo baduhe wa musaruro none ngi hari ikintu njya nibaza umuntu umwe twigeze kuganira namubwira ati hari filme zo mu Rwanda zigenda zisohoka ari nziza nahe navuga ati umujama yese ambaza ngo kweki badakine filme ngizavandama ariko akubita imigere niki cyangwa ngo wazane ngizakomanda Schwarzenegger hari umugabo wigeze kugerwaho muri filme Ramba nzaramba ntabwo ka urugero rwa hafi njyari na filme nigeze gukunda cyane muri izi Nyarwanda filme yitwa Maya filme yitwa The Secret uzari impamvu zitagikinwa cyane ngo zisohoke ukabona nk'ubu ngubu waje kuvuka ngo bahavu Jeannette no mugabo Fred Legend
ngo filime zabo filime arimo ngo irakundwa kuri aya kinaga impanga abantu n'ungu bakaba bakireba ukaba ngo Papa Savara cyari muri sinema nyarwanda iracyareba hari web series hari na TV series hari amafilime akinwa azanyura ku macano ya YouTube hari na filime zizakinwa zizanyura ku mateleviziyo hari na filime zikinwa zikanyura kuri Spotify uzirebye wese nk'ubu ngo amafaranga hari abahanzi b'Nyarwanda binjiza amafaranga ahantu bose bahanze amaso ni kuri Spotify ntago bakinyizuza bagicururiza hano ku YouTube none iki nk'abo bantu niba bafite ayo mafilime bari kunyuza aho ngaho Papa Sava mu mwaka ushobora usanga afite budget ya miliyoni 500 ahabwa n'ibigo uzabe filime ngo irangiye iyi filime yatewe inkunga RBC bira bigo biba bikomeye abo nibo bagenda bakusanya amafaranga bakamuhereza akabanyura kuri televiziyo akabanyura kuri Zacu TV anyura kuri televiziyo y'u Rwanda y'igihugu no kuri Zacu TV irani content y'ubwo televiziyo igira gute nayo yamamaza mikishura Zacu ni content nabo baba baguze bakigira gute bakamwishura nabya bigo noneho bindi bikomeye bikamuhereza iki amafaranga mu gihe ngiye uzaturuka from nowhere urukubaka career ya cinema ukoze ku mukinyi kandi ubona afitemo talent azaza kuri field abantu benshi banabyumve ngiye ngitangira filime twatangiye dufite ikorana gushyira hamwe dufite kubikorera ubushake tubikunze twarazaga kuri field tukabwirirwa wabaga waranye nk'ibihumbi 2 akarujya kutugurira imbada cyangwa ibiraha cyangwa ibirayi bino bokeje tukabirya uraceri twari kumwe gateka abakinyi bamwe na bamwe nibo bategeraga mu gihe nabaga nta mafaranga naranye yo kubategera uko ibyo bikora team itangiye gukura filime bari kubona ziri kurebwa batangira kuvuga ngo iyo hajemo ibice byo kuvuga ngo uturuka kwinjiza kandi nta kintu kujya gute urukuduha abyo biri kwa kuri Clamani mitsusagatanya kwa nta uduhereza ubusa bamikina abandi bakava umuduhereza ubusa kandi bambona zarebwe cyane zarebwe se niba warebwe n'ibihumbi 100 hano ni ikiganiro kimwe yego filime ni bakiye basora filime buri munsi wowe ufite ubushobozi bwo gusora ibiganiro umunsi ku munsi ikiganiro kimwe n'umutumirwa wicaje hano nta na fanta wamugure nta n'amazi wamuguriye kirakwinjije amadolari wenda tuve cyarebwe ukibonyemo amadolari 70-80 ayo madolari ubonye na yawe wenyine ntago yaparitaja abandi bantu ariko filime wategeye abantu 10 cameraman lighting ntuza location aho mwakiniye barakwishuza props niba murakina muri kunywa fanta murakina kurya muri gukina murakina kwambara n'utuntu tw'utu detail twinshi cyane tuzamo kugira ngo ubufite bagage kugira ngo filime yabasha kugera ku bantu nako guhagarika filime rero ari kuvuga ngo cyangwa se kura igishoro cyo muri filime n'utuntu twinshi bikina cyane ugasanga aho waruteze umugata ahubwo ni usigayemo n'imwenda aha none by'umwihariko nkaho ukora mu ntara ukora mu mujyi wa Musanze umuntu wakonya Kigali bakazikunda nekeza ko aragiye na promoting impano zigiye zitandukanye nka nk'umwihariko kubona icyakunanije cyane na amafaranga cyangwa nuko icyo umuntu akunda nicyo kizamwica filime zo ndacyazirimo n'ubu ndacyazikora ntago ngiye kubijyamo uyu munsi ngo ejo mbivemo cyangwa ejo bundi ndacyazirimo kuko nizi sari zo nkibitse ngitegereje kureba ahubwo zizanyura nibura kwa ngo nayo amafaranga nubwo ari makeya aboneke yego kuko ibyo kwa producer ku YouTube gusa byo ntago bihuye na filime n'icyo washoye utabonye abantu bakwamamarizamo utabonye ibigo bigusupportinga filime muzayigeranye nkuko duhora dutaka tuzi neza ko umupira w'amaguru niwo ukunzwe cyane hariho hose kuko rero siporo ari ifite abafana benshi urana no kwinjira babishyuye ariko bagahora bari kurira amafaranga nuko bashobora kubakinye bashobora kuki bakabaterwa n'urugana rwa Skol amafaranga menshi arabatera nkunga n'abandi bafatanye ingorwa bagiye batandukanye ariko ugasanga still buracyari mu murongo utukura w'amafaranga nuko ntago turasobanukirwa icyo bita gushora muri service za hano imbere none wabwira nk'umuntu ngo ni umukinnyi wa filime ngo sinjya ndeba filime nyarwanda sinjya ndeba filime nyarwanda kubera ngo filime nyarwanda akakumvisha uburyo n'igihe tuzajya kuri urwo rwego ntago bazamenya ko twageze kuri urwo rwego muzakomeza mwirebere zira zo hanze kandi no mu Rwanda nimudakunda made in Rwanda n'ubundi muzakomeza mube muri byo hakurya kandi urugana rwa sinema nyarwanda nicyo kintu leta itarateramo inkunga mu gihe uzasanga muri football bari guteramo inkunga muri muzika bari guteramo inkunga ariko muri cinema studio ugasanga bari abakinyi cyangwa se abantu bazitegura aba director bazo cyangwa se ibigo makampani azitegura ugasanga nta kintu arimo gufashwa
ababikora benshi no kubera urukundo no kumva babigumamo igihe kirekire. nanjye gukomeza kuri ya filime Iyobokamana wagiye wandika ariko mu by'ukuri ari akantu bavuzeho navuga ngo mu filime zose wakoze nta nimwe yigeze kunkukira nkuko ubitekereza ngo ubone impact yayo. Nakoze ikiro cy'urukundo nkurikizaho filime yitwa Darkness of Christmas Iyobokamana. Harimo n'abamama bakoze nanshimira n'izisaba kibirimo ariko ma filime yose nakoze nta filime nigeze nkora kubye ko navanga ubu yaranyungukiye nkuramo ni patol cyangwa ishati ahubwo nunda cyabikora ariko nzi ko umunsi umwe kazafatwa tukagira ibigo biza kwamamazamo tukagira ibigo bikorana natwe amafaranga akaboneka ku buryo kidutekereza tukaba dukwikira muri location nziza bakinyuma bakaba muri normal nziza ariko ubu ngubu nta filime navango twarayikoze nangwa na shenda yagaruza ntayo. Yego reka none tutatunyarukira kuri Darkness of Christmas. Ira filime ujya kuyandika ni filime Iyobokamana ujya kuyandika uri muye muntu? Ni ibintu bigeze nko kuri 3 natekerejeho ku munsi mikuru. Uriya tumaze iminsi hari umusore uherutse ku maso arambwira ati mani mfite ibibazo tuzi ko mbana na sheri wanjye mu nzu ariko maze ukwezi ni kumbwira ngo wama akambwira ngo turi mu gisibo nzagwanye mu kwezi nzagukwezi kwarangiye. Iyo uko iminsi mikuru iba cyangwa amakonje n'amakonje tugira ugasanga konje zirakurikiranya ari nk'ebyiri byanze bikunze hari uzare nko kuri Noheli ubara amezi 9 najya kurangira kwa 8 ukwa 9 uhereye kuri Noheli uzasanga abana benshi barasamye inda kuri Noheli cyangwa ku bunane cyangwa kuri wa misi mikuru tugenda tugira ngaruka mwaka mu bice bitandukanye dufite mayo makonje dufite n'ibyo bikorwa bigiye bitandukanye. Kubera iki ku munsi wa Noheli cyangwa se ku munsi w'ubunane cyangwa kuri ya misi mikuru cyangwa kuri Pasika nabwo hari igihe tuba dufite konje abenshi barara mu rusengero batere mu rusengero babare mu kabari batare mu karobara bare ku musozi Prayer Mountain gusenga batare aho ngabo babare mu muhanda abatare aho ngabo babare mu mageto y'abasore mu busambanyi nk'ibyo ngibyo. Rero ntihahandi umwe ashobora kuvata uyu munsi mama umwaka ntashobora kujya gusenga ndajya kurara hehe mu rusengero. Yego nagiye mu rusengero atwaye imyenda mu gakapu n'indi yo ku ruhande yaguze kwa Teacher Shop muri go ikora muri 5 yagera mu nzira agahita yikuramo kurara mu rusengero akajya kurara ku bahungu. Hari ababyeyi bakani abana babo kujya kiniyo atamubwiye ngo yaraye mu rusengero atamwumvisha hani atakwemera ko yagiye wenda gusura inshuti ye cyangwa se n'umuvandimwe yarakumbiye abugombe ko yatindana nawo umwanya. Yego yes ni filime rero nanditse ndi muri mood ivango umukobwa waraye mu rusengero hari ingaruka yagize umukobwa waraye mu kabari hari ingaruka yagize uwaraye ku musozi ari gusenga nawe hari ingaruka yagize uwaraye muri ghetto hari ingaruka yagize. Izo ngaruka nihe ni ingaruka nziza cyangwa ni ingaruka mbi? Yego ni ibintu bibiri. Hari n'uwaraye mu rugi wabo twese turabizi ko nko kubunana no turica tugategereza akana Yesu ko kavuka turica tugategereza ngo Yesu ngo dutegereze ngo ko akana kari burire. Iyo myumvire ko yari rombere cyane ubiri kugenda ikugabanyuka yo kugura imyenda nanye naraga nice ntegereje ngo numva ukuntu akana Yesu kari burire kuri radio ariko bigaragara ko umuntu agenda akora akarusha gufunguka mu mutwe akagenda amenye ibyari byo. Ni filime nanditse rero icyo gihe mu kuyandika nayigereranyaga n'umukobwa wari mu kabari yasinze yakoresha n'amafaranga menshi rimwe nemwe nta nubwo ari kwigurira. Hari umukobwa waraye muri ghetto y'umusore hari ibyo barayemo hari umukobwa waraye mu rusengero. Darkness of Christmas n'umwijima watewe na Noheli mbigiranya n'umukobwa waraye mu kabari akaza gutwita kuri Noheli bakajya mu birori bakishima bakenjoyinga bikaza kurangira wa musore amuteye inda. Ni filime nashaka kugeranya umusore yaraje yishushanya ku mukobwa mu rusengero kugeza ubwo yamukuriye mu byizerwa amusaba no kumusura muri ghetto kuri Noheli amusura kuri Noheli. Turabizi kuri Noheli abantu benshi barasurana muri kwa gumusura kuri Noheli naho umukobwa umusore ntiyashakaga ko wa mukobwa akomeza kuba umukristo bararyamana mutera inda bimuviramo umwijima wo kuri Noheli kubyo ki ya story ibintu byambaye kuri Noheli nasuye umufiance wanjye twasenganaga yanyijeje ko ntacyo yakora kandi dusengana ni kwa kundi wizera umuntu umugore n'umugabo mwizerana bagaca mu gitondo gutera iki ifuni kumva ngo yamwishe yapfuye bagiye bicana. Nandi muri mood ivuga ngo umwijima wa Noheli abantu benshi umwijima wo ku munsi w'ikirori byamugendekeye gute. Darkness of Christmas byavuye kuki yasuye umusore amwizeye nk'umuntu muzima kwa ko ari umwana wo mu bakristo nawe yizeye ko umusore w'umukristo
urumva hari ibintu bigezweho n'umusore ku musore yego bamwe umusore n'umukobwa bano hari abamaze kubimenyera ashobora no kuvuga ati genda ku muhanda ngure prudence yego akayigura ashobora no kuvuga ati genda ku muhanda nubwo nsuye uzanye test ukayigura genda ku muhanda uhita ugura ikinini uhita ukinywa ibyo ni uburyo bwo kwirinda ko wagira gute yatwita cyangwa se akaba yakwandura izindi ndwara ariko uwo mwijima wo kuri Noheli yamuteye sida anaratwita filime nuko tutabashe kuyikomeza wakwibaza se twari kureba gute ingaruka kuri wa mwana wavutse cyari cyo gitekerezo cyagutse ingaruka kuri wa mwana wavutse avutse ku babyeyi bombi banduye sida barahuye mu buryo butemeranyijweho kandi umusore yarasanzwe azi ko yanduye sida abikorera umukobwa kubera ubugome kandi yamanje kumwereka yuko anakijijwe kandi wa mukobwa yari wo mu nzu y'Imana ese iyo story nayibarira wa musore wa mukobwa umugenda na prudence mu mufuka umugenda ni kinini mu gakapu bizaba bimeze gute iyo story zabimeze gute izakurirwa n'abantu bameze gute byari ibyo ngibyo story numva inagoranye cyane hanyuma ni nk'izihe sene zagiye zikuvuna kuri sene yagiye imvuna cyane ku bakobwa bacu ni sene kumubwira ngo akaba ari umukristo harimo benshi twakinanaga b'abakristo nk'aba witwa Afia witwa Cece n'abandi harimo nk'umwana wa pastor twakinanaga Gasana mu ADPR witwa Radia Mugisha kumubwira ngo kintu kunywa inzoga cyangwa uri kunywa itabi cyangwa uri mu buriri byatwaraga indi sayo kumanza kwicarana nawe ngewe kumwumvisha script yuko isura abantu bari kubona atari we yuko niba witwa Gugu na mazina yanjye muri sinema ningera hanze ntago ari amazina yanjye uzampamagara ahubwo nzitwareka muri amazina yanjye ye ko na wundi yagize gute yabonye muri sinema abatandukanye nawe kuko sene yo mu buriri sene yo kunywa inzoga cya sene yo mu buriri shobora kubigorana cyane ntago ari igoranya ahubwo ni mu mutwe abantu baba bafunze kuri ko ushobora kwemera gukina urukwica ahubwo sene yo mu buriri ahubwo nuko ibyo ngibyo baba batekeza ko mu gihe bihisha bashobora kubikora ahubwo none kuba babikora ariko se kureke nakubya ngo genda ukina urukwica kubikura ukumva ni byoroshye ariko kukuba ngo kintu uri mu buriri cyangwa kintu kunywa inzoga ugahita wikomplika mu mutwe niyo ngingo nahitaga nkubwira no se ikisene yo kukina wica yo ni sene nta n'umuntu yanga yo kukina wica nta muntu yanga uzaverify na pastor yakina arakora ati ntabwo nshazwa nico umuntu wishe umuntu baragufunga ariko gusambana bazikari icyaha kidafungirwa ngwiki oya ari ibintu nshaka kumva kuba wakina usambana uri mu buriri no ko wakina uri kwica sene y'abantu bashidikanyagaho ubona tumye wese gukina ari kwica abikora yihuta ariko wabwiye gukina ari gusambana ari kunywa inzoga bana yabanza kubitekerezaho ubwo iyo sene nge ntago nayikina kubera iki urumva sene igoye ni ukwica kandi nayo sene iri suspension cyane kuko abantu bakuru noneho uzafate nka Ngenzi kwa sene yakinye sinzi niba Ngenzi umuzi bari mu marira y'ukundo niba ari ikigeragezo cy'ubuzima niba ari nibiki nuzisa abantu baracyamubona misura y'iki y'ubugome ariko nyine nuko yabikinye kira abantu batari basobanukirwa byabyo akuba abantu bagenda bafunguka mu mutwe right ibyo rero iyo sene abantu urese ashobora kuyikina genda urege runaka kumuroga akayikina ako kukina ari mu buriri ngo Gugu mana mbabarira Gugu reka ibyo bintu watuzanyemo hari n'abambwe hagati yose niho kutari kwikina ariko nyine uko ntaberanye nayo ariko hari aho bari buyima nta sene nta kina kuko nabanzi ko ibyo ngiye gukora bitandukanye na wa wundi ngize gute na wa wundi uri inyuma ya kamera na wa wundi uri inyuma ya kamera wa wundi uri kuri kamera abantu bamuzi ko ari umuntu usambana ariko inyuma ya kamera ntago ari we muntu ariko abantu benshi bagenda bisobanukirwa hanyuma Darkness of Christmas niye impact nziza yaba yarasize mu bantu cyangwa se umusaruro washaka kuba wabonamo wabonye umusaruro warabonetse mu buryo bw'imyizerere cyangwa se mu buryo bwo kurinda abana cyangwa hari ikintu kibura kugira ngo gikorwe kugira ngo igire itanga umusaruro ufatika wenda mu buryo bw'amafaranga ntawo nyine twabivuzeho kare ariko bantu hari ikintu yakoze ku buryo nawe wabonye icyo kintu cyaragaragaye icya mbere 70% yagize ku musaruro umwe nifuzaga 30% yagendeye kuba ntarabonye in terms of money yagomba kujya mu mufuka wanjye kuko yakinyemo umumama ufite ikigo cyitwa Kingdom School n'umumama ukuze kandi
bigoye cyane gufata umumama nkuriya ufite uburyo bayeho umukire nameze neza ikinamo umumama witwa Maneke witabye Imana imuhereza iruka ridashira ikinamo abantu bagiye batandukanye kandi bakuru byagaragara yuko ari filime ifite ubutumwa bwayo ubwabo bamanje kuyumva kugira ngo babashe kuba bayikinamo rero kuba bari bayirimo ari abantu makuru byatumye bamwe mu bapasteri babasha kureba ya filime kandi bampa feedback nziza harimo nk'uyu Maneke yapfuye turi hafi uzajya kuyerekana mu rusengero hano kuri Fatherhood ndetse naha ngaha muri hano kuri Minivam ariko akimara gutabaruka ko ari we waratangiye projet bituma bigenda gake ariko navango generation yayirebye cyane yari abantu bakuru uriya kwibwiriza kumenya ngo mu minsi mikuru n'udasohokanye umwana wawe mujye muri kumwe na famille kumenya hagiye urakenera ibiki n'ibiki niba ari biguheze mbiguhe cyangwa se urabikura he kuko rimwe na rimwe dusigaye tugura abana nk'amatelefone umugure telefone kandi iramusaba megabyte kandi we nta nakandi kazakora ni wa muntu uririrwa yicaye niba ngewe mfite kandi izindi nshingano unshobora kumara isaha ntagiye online kuri TikTok, Instagram, Facebook na YouTube. Mu gihe wowe wundi udafite akazi uri kwirirwa mu rugo ni umushomeri cyangwa se aracyari muri kaminuza wamugure telefone y'ibihumbi 200 ariko ku kwezi azakenera internet y'ibihumbi 10 akenera amavuta akenera isabuni akenera n'udu transport akenera n'utundi tuntu ayo mafaranga yose ntuzayamu kandi icyo gihe ntukirebaho ngo umenye ngo ya mafaranga ya megabyte ko nayo internet burya nayo irahenze ayikura he guhamagara biva he nagira wa musore rero uramuhereza internet rimwe kabiri gatatu ntacyo ari kumucaho hari umusore ukunda kumwe ati tujyana nk'ahantu twagira hano umuntu nakamuga wanguriye ati sini nkugura ndungukira he muze mutekereza ko umusore kukugura rungukira he mukobwa niba ari kugure kabiri gatatu utekereza zungukira he ni mpwago ufite ni mwene so ninde niki hari abasore nk'icyo gihe iyo darkness of Christmas icyo navuga hari harimo no gushukana kuko hari harimo amakupura ageze muri 3 uko umwana simbizi niba bikubaho nda urubatse umwana w'umukobwa araguhamagaye cyabaye mu mpaye ibihumbi 5 ugatekereza ndakora ninjye nyine ndi umusore mwana w'umukobwa afite papa we na mama we bombi nabakozi urabizi neza ko bahembwa n'umushahara urenze wawe afite n'abasaza we ndabakora ugatekereza impamvu kari yatsayo mafaranga nuko adafite ubushobozi bwo kwihereza bya bintu byose bakeneye kandi adafite ubushobozi bwo kubisaba mu rugo papa we na mama we hari ibyo ababasaba by'ingenzi byibanze hakaba nibyo akeneye atabasha kujya gute gusa mama wakene kuri babasore niyo rero usanga wa mwana w'umukobwa yarapfapfanye akwa ngo wa munsi darkness ube ntuza Christmas y'urumuri bikaza kumubera umunsi w'amarana gahinduka kaza kumera umwijima ariko nge feedback nziza nabonye muri wo mwaka mu bakobwa bageze kuri 30 twakinanye 20 bose bamaze gushaka 20 tubare kwijana 80 bamaze gushaka abagabo kandi bafite ingo zihamye zikomeye zibayeho na neza bivuze ngo umusara wari witeze warawubonye nanabonye kuko ntawe twakinanye wabaye cyomanzi bose bafite ingo zubatse kandi bose udahetse arateganya nayo kuzaheka mu minsi rimwe yes none reka twite tugaruka mu isi ya none gugu reka tugaruke mu isi ya none isi ya none uyibona ute mu buryo bw'iyobokamana wenda navuga ntago nzi igihe cya Sodomu na Gomora uko byari bimeze ngo hari ubwicanyi n'ubusambanyi n'iki bya byose bakora ntari kwibuka neza ngo iryo nizoro bajye ubusambanyi bwabo hari ngo iryo ni isoroba global sinzi uko ndaza kuryibuka ariko Sodomu na Gomora Imana biri ijya kurimbura nuko ubusambanyi bwari bwuzuye ku isi n'ubusinzi bumaze kugwira ku isi nujya kureba uyu munsi wa none umuntu wese uko ukora uruganda rw'inzoga ari guhomba ruko uruganda rwe baruhagaritse ariko mu by'ukuri n'urwo kirava mu buryo bwihuse inzoga zirigukiza bikwereka ko n'abanyweraga inzoga munsi y'uburiri byagezeho bajya ku karubanda batangira kuzinywera ku karubanda abasambanaga mu buryo bw'ibanga bwihishe nemeza ko ugiye ukaverifia mbere wabonaga kugura prudence ari ikibazo
kugura ariko ubu sinatinya kujya kuyicisha naze kuyicisha numva wapi bikaze no barabazigura ubu byabaye nk'ibishyimbo na biriya binini abakobwa nawe ukuntu wisayidi ukazigura na biriya binini abakobwa banywa nabyo kubigura ni ibintu usiye utuma n'umuntu akabyizanira uwo ari we wese bishatse kuvuga iki isi ya none mwiyobokamana ntuza yaravugaga iyo ngo gukira ni nonaha gukizwa no nonaha nga imeni digiri gukira ni umuntu mu mutima we gukizwa ni uko umuntu mu mutima we buribwe buri ku wundi muntu ntabwo ushobora kubumenya nakubwira ngo ndababaye ariko ntiwamenye ikigero ndi kuribwaho uko kingana nakubwira ngo ndasonje ariko ntiwamenya gusonza kwanje uko kungana utazi yemperukira kurya nibyo nari ukuntu byari bimeze gukizwa k'umuntu religion ya nona n'umuntu ku giti buri wese twagiye muri monde iri benefice mu isi y'inyungu ibintu byose tubigiramo inyungu iyo kamana yabaye business ntabwo nsigenda abana abantu basenga by'ukuri batakibaho abantu basenga by'ukuri nsigaye mbona batakibaho ngo iki navuga butumwa dufite navutse nkura nzi neza ko niyo narakubwiye ngo wakigoryiwe ntashobora kwinjira mu nzu y'Imana muri ADPR ngo ninjiremo ntarihana manze nsaba Imana imbabazi manze usaba Imana imbabazi kuko tukishe izina ry'Imana reka mbisubiremo neza n'ubu usaba Imana imbabazi kuko uvuze ikintu kitari cyo reka mbisubiremo nta basenga bukuri bakiriho bari hari bake ariko bahari ntabo abahari bazaze kuri kamera tuganire abahari muzaze kuri kamera mumbwire ngo tuganire mumbwire ngo ndacyasenga by'ukuri umuntu araza akakwanga Imana ivugana nanjye umwanya mukamuhuriye kuri mitsingi umuntu araza akakwanga Imana ivuganye nanjye irambwiye gutya na gutya na gutya mwayiko mumonye muri lodge umuntu araza kubiye gutya na gutya mwaganira mutari muri rya mudu mwari murimo we ukumva ahubwo umurusha gukiranuka none se wowe wizera iki ngewe nizera ko Imana ibaho ariko uburyo nayizeragamo ku buryo kinizeraga ngo ngiye mu rusengero ndakira kuboka no gukira ndinjira mu rusengero yuko maze kwihana no gukizwa maze kubona ko bihindutse gukizwa niba bishoboka biheremo bo mu nzu y'Imana mo mu nzu y'Imana niba abantu mwicanye kushiga musangira mu gitondo nimugoroba ariko ubu ngubu mere heheze nimbwira nta hantu nahera mvuga ku gukizwa kuko n'abantu banarize iby'Imana usanga ucyo bita ubukristo bwasubiye inyuma kimwe nkuko nabigiranya n'umuryango nawe wasubiye inyuma ucyo bita umuryango impamvu wasubiye inyuma byari bigoye cyane mbere kumva impfu ziriho yuko umugore yisha abana be umugore yisha umugabo we umugabo yisha umugore we umugabo yisha umwana we umuntu abyara umwana agahita amuniga ntago byari too much nkuko ubu ngubu turi kubibona na mbere ntago ibyo twabonaga mu rusengero n'ubu ngubu turi kubibona bikiri byinshi uko tutakibona bikiri byinshi rero kugeza isa ntitwabonaga abo bantu mu rusengero barazaga bakakwihanisha gusambana ukagenda ukagira ubwoba bwo kuzasambana ukavuga uti ntago nzongera gusambana na habe na gatoya bakwihanisha kunywa inzoga ukavuga uti Imana imbabarire sinzongera guzisoma baranshutse ni mu kigare narindimo ukavuga uti waratukanye sinzongera Imana imbabarire ako se ubu ngubu ukiuka verify nta bikibaho hahandi twavugaga ngo ikirenge cyawe kigiye gute ngo uhagaze nahera ntago ahari ahera usigabona ahubwo harahagaze ikizira kubera iki abo twizeraga ngo nibo twakaruhukiyeho ubu ngubu niba ahubwo dusigaye tuboneraho iki umuvumo aho kugira ngo badusabire imigisha ku Mana tugasanga tumeze nk'abafitanye na biki ikibazo niyo mpamvu nge nemera ari abantu badukurikiye batari kubuza kubyumva uko nkuko kamivuge none nabasobanurire kwemera ngo waba ubyemera ngi ubwo ni opinion yanjye ko mbyumva nuko mbyemera twemera ngo umuntu ageze ikibazo kuri president akagisesengura Paul Kagame iya aragikemura atagikemura akagihereza umuntu akavati bikurikirana ndetse akabazwa n'ushinzwe kugira gute kubikurikirana ariko se wambwira ute ku uyu munsi wa none usigaye usanga abantu none twizereramo ngo nabashumba b'Imana nabakozi b'Imana basengwe basizwa amavuta aribo bantu ahubwo basigaye badufasha kugira ngo imiryango yacu iburare akagucira urubanza rwo kugira ngo ubirukanwe ku kazi bakakugira ishyamba ngo wirukanwe ku kazi ngo uve mwivuga butumwe kubera iki
barahanganya ashaka muri kakazi kugashiramo bene wabo, barahanganya ashaka muri kakazi kugashiramo inshuti ze, barahanganya kugira ngo kuko hari umugati nawe. Niyo mpamvu rero nk'ibi bintu bagiye bava byo gufunga insengero, ariko nge hari akantu ntabwo mvuguruje leta, nafunga insengero nuko n'utubari natwo rikuye nabadufunga sebo sinzi mubizi nabyo bigage baraciye. Icyo kintu nicyo nashimye cyane, iyo bafunga insengero gusa utubari bakaturekeraho kwari ukuba bari kongera ibyo manzi abari mu nzu y'Imana, bamwe bahise bajya mu tubuate mu tubari na he, ariko ubwo byose biri kujya ngo mureke urukungu rukurane n'iki n'amasaka, ubwo biri kugendana sava na kibazo. Isi hano no mwiyobokamana ntabwo umuntu azi ngo ninde mu buryo bw'iyobokamana. Yego. Yes, reka tujye ku musozo w'ikiganiro, ariko nanone urasa kutubwira imihigo n'imigambi y'igahunda dufitiye, cyane ko tugiye kuganira nk'umuntu wandika filime. Nge ku bwanjye nagusaba kuzatwandikaga filime keza kiyobokamana. Benshi bankurikira bakunda iyobokamana, no kuba nakuzanya bashobora kumwira ati David ibi nibi kiwazanye kutubwira umuntu wa filime ariko bibaho badaha amafaranga dukore filime y'iyobokamana kandi nziza ifite inyigisho. Ubu ngubu nta insengero zisigaye ni kuri TikTok, ni kuri Instagram, uzacunge saa 9 z'ijoro. Hari ubuhanuzi, icyo bita ubuhanuzi, amavuta. Facebook nuko, Instagram nuko. Abo bantu rero muri muzana amafaranga twakoreye filime muzayoboye kuri YouTube, kujya kuri YouTube ni ubuntu, ntawe uzakwishyuza. Tubandikire filime y'iyobokamana tunayicisheho, muyirebe, murebe ukuntu muzaruka mu mutima ndetse mukamubona guhohoka mu mutima, mukagira ibintu biboke. Hari ibintu nibaza nkabona abantu b'abasitari bose bari ku ma TikTok, nibaje ibintu bya TikTok, nyuma ndibaza ati bya TikTok ni ibikira. Harase ko ari wese nigire akavuga icyo ashaka nicyo nuko bimuje magahano uko ategetswe, nuko nyine ubwo nsengero nawe zimuki basigaye basenga saa 9 z'ijoro. Gicane ko nanjye ndaje ntangize TikTok mu minsi iri imbere yitwa Hano Rwanda, ndaje ntangize Instagram cyashya, ndetse n'umubundi mwari musanzwe mumenyereye Iris Rwanda, ariko minsi mike yamugiye kubona na Hano Rwanda. tuzabalansa dushiremo ibintu bitatu bigiye bitandukanye, ariko focus kuri Hano Rwanda ni gospel. Iris Rwanda ni amafilme, muzakomeza hareba amafilme. Da season ya 4 irangira muzakomeza mubona ibiganiro gusa no stop. Ibiganiro tuzahinduramo content bitazaba bivanze n'ibyobokamana, ariko by'umwihariko ngiye mugiye kumbona mu biganiro by'iyobokamana ku manwa na nijoro kuva muri uku kwezi kwa 4 natanyana n'ibiganiro by'iyobokamana. Imana ishimwe gugoragiye gukora iyobokamana. Hanyuma bone no kubwira abantu mwari munzi mu minsi yashize cyangwa se harunzi 2020 gusubiza inyuma, hari nuje wambonye 2020 mwitege iyindi sura nshyashya irimo ngewe ubwanjye n'umutima wanjye. Umutima wanjye niwo wampamagaye urambwira ngo hindura amaranga mutima yawe, hindura emotion zawe, hindura ibitekerezo byawe, ube intangarugero mu bandi, ku buryo cy'abantu bakwigiraho ikintu kizima mu buryo bw'iyobokamana. Ntabwo nzaza ngo nicare hano nigishe, nzaza nsesengura ibyo nsesengura, nzaza mbereke ahisi ndi kumva igeze n'icyerekezo cy'uko tugomba kubaho. Yego. Hanyuma Google ni ikihe kintu isi yakwigisha kumva warakize neza? Ni ubuzima n'umuntu. Kwizera wifata ute? Kwizera ni ukwizera ko ibyo utarabona ni ku bintu bizaza bikabaho n'ibyo utarabona. Hari byinshi rero n'ubunda haraho ngira kwizera kwanye nkagutakaza, nkabona icyerekezo cyanye cyarazimiye cyangwa se icyerekezo cy'isi kiri kuzimira, ariko kwizera isi gutera ubwoba cyane. Kuye mpamvu gutera ubwoba uko buca bukira mu ibintu birushaho guhinduka, uko navutse nkura nkabyiruka, mbona ubu ngubu hari byinshi birushaho kuba amelioration. Bigenda binuka umunsi ku munsi birahinduka. Urugero rwa hafi ubyo twizeraga ko Imana ibaho, haraho nagize ndavuga Imana ishobora kubitabaho. Niba ari Imana hana yagiye hana abantu bakoze ibintu, haraho nagiraga kwizera kukamvamo nk'abantu se kubeka inkuyu runaka. Murambere ko twizera Imana tubanza kwizera bari abantu batwigishije umubatizo. Uzarebe ejo nkori nkuru y'iyobokamana hari mu Kinigi, sorry mu Rwinzovu, turukuva ngo amabonekerwa yabaye hano mu Kinigi mu Rwinzovu plutôt. Abenshi baravuga ngo ngurabikira Mariya turukumureba mu giti. Hari uburyo abantu bizeramo padiri. Ariko nanjye reka nkwibarize, koko waragiye urabona wo Bikira Mariya? Ntawe nabonye. Kubavuga ngo ngura mu giti se? Nje ntawe nabonye. Kubavuga ngo ngura mu giti? Nje ntawe nabonye kuko nta n'uwigeze hagera.
bo burese nukwizera kwe hari abizera ibishushanyo bibajwe hari abizera ibishushanyo bitabajwe hari abizera abantu ariko nimwe nakubwiraga nti hari uwizera padiri mbere yuko ujya kubatizwa nizi sara abajya kuri padiri akamuhereza nuza penitensi akamusaba penitensiya uko nukwizera kwa kuri muri we hari ujya kwa pastor akamusengera Imana kuko Bibiliya avuga ngo mwaturana ibyaha byanyu mone kubari kujya gute kubabarirwa kuko ngo ni watuzokanwa kawe ururimi rwawe ibyaha wakoze Imana izahira ko ikubabarira ariko nutatuzwa ururimi rwawe ibyaha byawe ntabwo uzagira gute ntabwo uzababarirwa rero nkareba padiri yagiye kuvuga abakristo bose baramwumvira barumva ariko yagiye kuvuga bati oya bitewe n'iki kwa kwizera hari abantu bakizera yuko padiri ni umuntu wasengewe n'uwihaye Imana ni umutagatifu yagize gute yatagatifujwe niba ujya kumano no kumva padiri yarenzeho yishe padiri yarenzeho yasambanye ni ikibazo nibyo nashaka kukubwira nkubwira yuko wageze igihe urumva uvuga ati ndavuga nti abo nafatiragaho nk'urugero bari gukora ibi ese Imana kukitabahana none ngo yongere duhereze intore zayo kuko Imana yavuze ngo ntizabura intore zayo ntizabura kugira neza intore zayo zitakira ku manywa na nijoro kubera kitagira neza izindi ntore kuko twabonye Yosuwa yambutse abayisirayeli twongera twabona umeze nka Yosuwa muri generation tugezemo twabona umuntu usha abantu bayo ku murongo uzi bitaramo byabaga muri za 2010 2008 by'ububyutsi ugasanga abantu hakubise huzuye pasiteri yatangiye kuvuga ati ndashaka abantu bashaka kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza iki nicyo kigisho nzaheraho abantu bo kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza biracyakorwa nk'uko byakorwaga mbere oya ubu sinzi ko byagenze reka tuzabihereho ubutaha utazabihera ufite ibintu byinshi uzabivuga barahamagara abantu bashaka kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza bose barwanaga imbere bagera na hari ati Imana imbabare narasamaye nanywe inzoga narishe nagize gute ntabwo ariko bikiri byahawe agatebe biricazwa byaha agatebe biricazwa kwa ko abo twagafatiyeho urugero nibo batubereye akabarore uwo twagafatiyeho urugero nka pasiteri abapadiri abamaseri abashehe abaki ariko uko abantu barushaho kujijuka ariko nabyo mbigereranya ntabwo nabarenganya uko ibintu birushaho kugenda bikura niko na siyansi irushaho kugenda itera imbere abantu bakagenda bajijuka biruseho kumva padiri bivanze mu bya kumva i Roma bivanze mu bya politike kumva abayisilamu bivanze mu bya politike Irani na Isirayeli bari bamaze iminsi mu kiruhuko ariko si bo bantu so hantu hapfuye abantu benshi cyane bari mu cyunamo mu ntuza igisibo bari mu gisibo ariko ni hano hapfuye abantu benshi kandi bari gusenga usanga rero ibintu byaragiye byivanga ibintu byarivanze hanyuma turagushimiye cyane ariko naho ntabwo twagenda utagise ubutumwa usigira abantu badukurikiye nanjye ku butumwa bwanjye navuga ni ku bantu batari bakora subscribe mukore subscribe na share kugira ngo mujye mukomeza gukurikirana ibiganiro byacu tubagezeho umunsi ku munsi akandi nakarenzaho muvandimwe ari namwe nta butumwa nabaye icyo navuga buri wese yimenye ngo iki ukijijwe akizwe uwanduye agumye yanduye uko ubayeho wimenye kuko umuntu ntawe uzakumenya isi imeze nabi burese niwe wiyizi yes hanyuma ndabashimiye cyane ku mwanya mwaduhaye ndetse nashimira Google waduhaye uyu mwanya kusuye n'umuntu wagize ikintu kinini akora cyane muri society nyarwanda ndetse no mu yobokamana aho yanditse filime yitwa Darkness of Christmas uyu munsi twaganiriye abantu babibazaga ati David bimeze bite ariko none ntago ngomba kubaganiza ibintu bimwe gusa ngomba kuzana ibintu bigiye bitandukanye kugira ngo tukomeze kurushaho kunezerwa no kumenya rero ndamushimiye cyane nashimira nawe wadukurikiye wibuke ko wakoze subscribe kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi murakoze cyane asante